Ngubu dufite abantu benshi barimo natwe turi kubabwiriza. Igihe twumvaga ubutumwa twumvise, tukizera ubutumwa bwiza, twavugaga ngo icyo twavuze ko twizeye ubutumwa bwiza, twebwe twaruhukaga ku cyumweru. Abantu abigisha bo mu Isezerano rya Kera, bigishaga ibintu mu Isezerano rya Kera, baratubwira ati: "Mwebwe rega ibintu muri gukora musenga ku cyumweru, ibyo bintu bizatuma murimbuka." Tubaze rero se dukora iki? Mwebwe nimuze mwiruhukira isabato. Twumva ikibazo turagikemuye. Kandi mureke inzoga, ubundi muruhuke isabato, ijuru mwaribonye. Ntimukarye ingurube. Niba wari ufite abagore babiri cyangwa batatu, natunga umwe. Natunga umwe. Ubundi mwiyizire, nimugera hano ijuru mwaribonye, mwageze mu itorero ry'Imana. Mwageze mu itorero ry'Imana, ikibazo kirakemutse. Ariko ikibazo ntikize gikemuka. Kubera ko ikibazo kigomba gukemukiramo imbere, icyaha nticyanesheje. Kandi mu gukemuka kw'ikibazo, ntabwo Imana yadutumye kugikemura. Twasomye isomo rivuga ngo uzamwite Yesu, kuko ari uzakiza abantu be iki? Ibyaha byabo. Ibyaha byabo. Ibyaha twari dufite tugisenga ku cyumweru, turimutse gusa, cyakora duhinduye umunsi, ariko turacyakora bya byaha. Duhinduye n'itorero twabarizwagamo, ariko bya byaha byarahakomereje. Kubera iki? Ndagira ngo mpite mbizana kugira ngo mwumve yuko ibyo bintu nta mbaraga bifite yo kunesha ibyaha. Kugira ngo abantu babyumve, reka tujye kuri Aburahamu, sekuruza w'abizera. Imana yamuhaye isezerano ko azabyara umuhungu. Si Imana itanze iryo sezerano? Yego. Hari ahantu nari ngeze by'igice n'ahasoje. Isezerano rya kera twabonye iryo ari ryo, ni amasezerano abantu basezerana Imana yuko bazayumvira, cyangwa imigambi bagira nyine kugira ngo bakore ibyo Imana yavuze. Isezerano rishya ni amasezerano Imana ikora, yadusezeraniye yuko ibintu ivuze izanabidukoreramo. Mu yandi magambo, ko izaduha umutima mushya. Muri uwo mutima mushya iduhaye, hakazaba harimo no kumvira ibyo Imana yavuze byose.